Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese aho muherereye hose. Ubuntu bw'umwami Yesu bubane namwe. Ndabasengeye kugira neza n'ubuntu bye. Imbabazi ze zitagira uko zisa. Zazindi zikiza umuntu. Zazindi zikiza umuntu zitari z'abantu ahubwo z'Imana, hari imbaraga z'imbabazi z'Imana zikuvure, zikubesheho, ubashe kuzibona uko ziri n'izina rya Yesu Kristo. Umenye imbabazi wagiriwe, umenye ubuntu wahawe, umenye urukundo wakunzwe, umenye umugisha wahawe mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane kuri uyu munsi nanone n'ubuntu bugeretse ku bundi iteka ryose, kubona umwanya wo gusabana mu ijambo ry'Imana by'umwihariko ribasha kudukiza, ribasha gukiza ubugingo bwacu, ribasha kuruhura imitima yacu, ribasha gukora ku bwenge bwacu, ribasha gukora ku bumuntu bwacu bwose, rikaduhindurira kuba ibiremwa koko biri kandi byari mu nzozi z'Imana, ikabisohoza mu murimo wa Kristo Yesu. Uwo murimo wari uhagije kuduhindura icyo twagomba guhinduka cyose. Uyu munsi tukaba turi mu buryo, mu rugendo no mu nzira yo kumenya guhishurirwa neza icyo kintu twabaye cyo biturutse mu rukundo n'umutima wa Data yadukunze. Tubivumbura byose mu murimo wa Kristo Yesu, tukireba ingaruka n'imbaraga z'umusaraba, icyo zakoze, yuko umusaraba gihamya cy'uko Imana yiyunze natwe, ariko imaze kutwunga, kwiyunga natwe habwa igikoro uwo murimo wo kutwunga, kuko yamaze kutwunga nayo. Mbese uyu munsi wa none yakoze icyo yagombaga gukora cyose. Twiga rero mu Bakorinto ba kabiri igice cya gatanu murongo wa 19 aravuga ngo kuko muri Kristo arimo Imana yinjiye n'abari mu isi ntiyaba icyo babaraho ibicumuro byabo, kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro. Twabonye ko Imana yinjiye n'abari mu isi kandi itakibabaraho ibicumuro byabo. Kubera iki itababaraho ibicumuro byabo? Nuko yo yiyunze n'abari mu isi. Ngira ngo urumva uko iyo mvugo iteye n'iki isobanura. Kuko muri Kristo arimo Imana yiyunze n'abari mu isi ntiyaba ikibabaraho ibicumuro byabo. Kuki itabaraho ibicumuro byabo? Nuko yamaze kwiyunga n'abari mu isi. Nkwibutsa ko kwiyunga hano ari ukubumwe. Kwiyunga hano si ukubumwe gusa, ahubwo bishatse kuvuga ko habonetse imbabazi, ariko izo mbabazi nazo zigasobanura ikinyuranyo cya imbabazi ya faces bisobanura divorce. Twatandukanijwe, twabohowe, twakuwe mu maboko yaho twari tubohewe mbere. Uyu munsi ntitukiri imbohe. So ubundi yavuga ngo yiyunze natwe bivuze ko hari ugufata jewe, gufata wowe,
ntube ukiri hanze y'ibiganza byo wagufashe. So uri mu biganza bye, mu yandi magambo wabayuwe, nta kintu na kimwe kikikuboshye kuko yiyunze nawe. So icyo yaragikoze, noneho arava ngo yiyunze n'abari mu isi. So na nubwo ari wowe gusa, burya igihe wowe ubimenyeye sibwo biba bibaye, ahubwo nibwo ibyo Imana yakoze biba ukuri kuri wowe, aricyo cyitwa kwizera, cyitwa kwa acknowledging, kumenya ko ariko byagenze. Kandi ibyo bikunda bibaho iyo amakuru akujeho, cyangwa icyo Pawulo avuga ngo ese bakwizera bate nawe babwiye. So hagomba kubaho kumenyeshwa ubutumwa bwiza, noneho nawe ukabwemera. Kubera ko iyo utabwemeye ukuri kuri ngo, ntibikuraho igice yakoze, ariko bikuraho igice cy'ukuri kwabyo mu buzima bwawe. So kuko rero nta kuri kwabyo mu buzima bwawe, baho nk'umwirimbukiro kandi waracunguwe. So ibingira ngo bigarutseho kenshi, gukorerwa ikintu cyangwa guhabwa ikintu ntucyakire cyangwa ntukimenye, ubaho utagifite. So nta experience y'agakiza uzi, nta kintu mbese ntaho uba uhuriye nabyo kandi bihari. Nicyo niko kaga konyine. Icyakora iyo umaze kubimenya, aradusobanura akatubwira ngo kuko muri Kristo arimo Imana yinjiye n'abari mu isi, ntiyaba icyo babareba ibicumuro byabo. Kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro. Aho rero niho twari turi. Ikintu cyitwa ngo yatubikije ijambo ry'umwuzuro. So ntabwo yatubikije ijambo ryuzuye ku waba byumvise bwa mbere cyangwa kumva ijambo ry'umwuzuro. Ijambo ry'umwuzuro ni ukuzura n'umuntu. Usanzwe kuzura n'umuntu mu Kinyarwanda ni ukwiyunga n'umuntu, ni ukubana nawe neza, ni uku no kutagirana amakimbirane, no kutagirana ikibazo, ni ukuba hagati yawe nawe hari amahoro. Cyo bita kuzura n'umuntu. So iyo uvuga ko wuzuye n'umuntu, bivuze ko nta kibazo, ari amahoro, ni ubuzima buhari bwiza hagati yawe n'uwo muntu. Yatubikije rero ijambo ry'umwuzuro. Ntiyaba icyo babareba ibicumuro byabo, kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro. Iri jambo ry'umwuzuro ari ryo jambo ry'ubwiyunge, ni igice cyerekana inshingano zacu. Ntabwo na rimwe ibi bintu bikiri mu biganza by'Imana, ibi bintu biri mu biganza by'abo yamaze kwiyunga nabo bakabimenya. Mbese aratwigisha ko iyo umaze kungwa n'Imana, kumenyesha undi muntu iby'ubwo bwiyunge biri mu nshingano zawe. Aha nureba biri mu nshingano z'umwana w'Imana uwo ari we wese ava akagera. Kimwe mu bintu byabangamiye kugerwaho k'uyu murimo no kugerwaho kw'iki cyifuzo cy'Imana cy'uko tuba imisemburo y'ubwiyunge bwayo n'abandi bantu, nuko abantu bamenye iby'ubwiyunge bwabo batagize uruhare mu kubimenyesha abandi bose, mu kubikwirakwiza mu bandi bose batarabimenya. Ibi nta wundi muntu uzabikora, nta n'undi muntu Imana yabihamagariye keretse wowe. Mbese kumenya aya makuru ukayihererana ni kimwe mu bimenyetso byo kwikunda gukabije, selfishness. N'umwana utarigeze wigishwa na gato, utari kuberaho impamvu n'intego yo kuremwa kwe, mbese uyu ni umwijima abantu baba bagenderamo. Bibiliya itubwira ko urukundo rwa Kristo ruduhata. Ntabwo ushobora kubaho waramenye ko wakunzwe ntugire undi ubisangize. Ibi rero byanga bikunda bigomba kumenyekana kuri twese ko wowe nanjye umurimo wo kuyunga n'abandi ari twebwe
twahawe izo nshingano. Umurimo wo kwiyunga n'abandi ni gute? Kuko Imana yo yamaze kwiyunga n'abari mwiza, ariko ntabwo bazi ko yiyunze nabo. Uko kumusobanurira icyo ni kimwe, cyangwa se wowe kubaho ubuzima busobanukiwe ko wiyunze nayo bitera undi muntu gutekereza no kwibaza ndetse no kuba yabaza, ndetse biguha urufatiro rwiza rwo kuba wasangiza uwo muntu amakuru y'ubwiyunge nawe yagiriwe. Wibuke si wowe wiyunze n'abantu, Imana niyo yabikoze. Si wowe wabakunze, Imana niyo yabakunze, nawe warakunzwe muri abo. Icyakora urahabwa inshingano zivuga ngo noneho ubwo umaze kwiyunga nawe ntabwo ari ibintu wakwihererana, reka n'undi abimenye. Kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro, nicyo gisobanuro. Kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro, yaduhaye ijambo ryo kunga abantu n'abantu, kunga n'Imana, mbese kubamenyesha amakuru y'ubwiyunge. Aha, naho niba yaraduhaye ijambo ry'umwuzuro, buriya wari uzi ko ari twe ba mbere dukwiye kubaho ari abanyamahoro. Kubera ko ntushobora kubwira undi muntu iby'ubwiyunge yunze n'Imana nawe utabyumva, nawe utabizi, nawe utabyexperimenta, mbese ibi nawe ari ibishyitsi iwawe. Imana yiyunze n'abari mu isi kugira ngo ubwo bwiyunge bunabyare gushiraho kw'amakimbirane yari hagati y'umuntu n'umuntu. Mbibutsa ko mu itangiriro tubwirwa ko habaye ikibazo hagati y'umuntu n'Imana, noneho hahita haba n'ikibazo hagati y'umuntu n'umuntu. So hari amakimbirane hagati y'abantu n'abandi, hakabaho ndetse no kutamenya ubumwe buhari hagati y'abantu n'Imana. Iyo hamaze kubaho ubwo bwiyunge hagati y'umuntu n'Imana, asobanukirwa ko noneho ntacyo akwiye kuba apfa na mugenzi we. Ubwo bwiyunge buri hagati y'umuntu n'Imana bubyara ubwiyunge hagati y'umuntu n'umuntu. Niba koko uri kuhishurirwa iby'ubwiyunge wahawe, iby'ubwiyunge washyizwemo wowe n'Imana, uvumbura ko n'undi nawe yabikorewe. Naho hari abamaze kubimenya, hari n'abatabizi. Iyo umaze kuvumbura ubwo bwiyunge, n'imbabazi izo wagiriwe, ibyo yavugaga ngo uwababariwe byinshi ni gukunda cyane. Iyo uvumbuye nyine ko wababariwe, iyo uvumbuye ko wemewe, iyo uvumbuye ko wakiriwe, hari ikintu kikubaho, nawe uhinduka muri wowe umunyambabazi, uhinduka muri wowe umunyampuhwe, uhinduka muri wowe umuntu utwara amakuru y'ubwiyunge. The word of reconciliation. Kunga Imana n'abantu bikaza no kugendana none no kunga abantu n'abantu. Muri make nta makimbirane ari hagati y'umuntu n'Imana, none amakimbirane hagati y'abantu nayo ubwayo agashira. Iki kintu cy'ubwiyunge cyari kuzana hamwe ubumwe, nk'uko bigarukaho inzozi z'Imana ni ukubona ubumwe bwacu ari twe n'Imana ndetse natwe hagati yacu. Iki kintu cyitwa inshingano zo kuba zo kunga abantu n'Imana ni kireba buri wese ahava akagera. Ibi bintu byahindura isi yacu, byahindura ubuzima bwacu, byahindura ikirere cyacu, byahindura imibereho. Iki kintu cyitwa ubwiyunge twunzwe n'Imana, nyamara bigakuraho n'amakimbirane hagati y'abantu. Shalom, shalom.